Ronaldinho. Bombi. Ronaldinho yarekuwe kubera ibintu barimo bashaka kwinjiza muri Barcelona, bakabona barica n'abandi. Ronaldinho na Eto'o, uwo bita Ronaldinho yarabanje kwanza atereta umwana wa coach wa Frank Rijkaard. Uwo bita Eto'o, Guardiola aje aramubwira ati: "Nzakukubita igipfunsi ku karubanda hari induru zivuga." Kandi ubwo yari umukinnyi w'umukadere. Buriya nuko abantu tureba akantu kari négatif kugira ngo tubigire byiza, ariko nyine hari caractère iba isabwa kugira ngo ikipe umukinnyi aba afite, ndetse ushobora kuba unashoboye nk'uko tujya tubivuga, ariko udashobotse, bigatuma nijya bavuga Abanyarwanda ngo ikirayi kiboze kiboza ibindi, ugahitamo Gikuremo. Gikuremo, ukisakirifiya uwo muntu wahatari. Twebwe rero aho kugikuramo urakigura. Hari umuhanzi wigeze kuvuga, gukora indirimbo ivuga ngo "Rumamfu mu ngano, rumamfu mu ngano". Iyo ndirimbo urayizi? Akareka. Izo Ndetse ni indirimbo za iyo ndirimbo ni za zindi za ba JC ahubwo. Ni impamvu ngo ni za Delphine, nuko abazi indirimbo zitazwi zaho za fake. Urumva rero, reka twinjiyemo gutya. Ngira ngo shampiyona y'u Rwanda igeze ku munsi wayo 22. Ngabo, ni ukuvuga ngo ntituri tugiye kuva ku musaruro w'ama ekipe, ngo ikipe iri ku mwanya wa mbere, twabivuze ku munsi w'ejo. Ariko burya shampiyona ijya gutangira, abakinnyi baba bitezwe, tubona ko hari icyo bazatanga nk'umutahe. Ejo bundi mu kwezi kwa mbere amakipe yagize amahirwe yo kongeramo. Ubundi niko itegeko rivuga, amakipe yongeramo abakinnyi. Buriya abakinnyi baza mu makipe mu kwezi kwa mbere, ngabo, ntabwo ari abakinnyi bo kuzuza urutonde, wenda ngo ikipe ngo yaburaga, ngo ifite imyanya ngo itatu, ngo irapfa kugura. Akenshi ni abakinnyi bongerwamo kugira ngo baje gufasha amakipe, aba ari aba starter akenshi. Ariko aho bitandukanye hano mu Rwanda, ubundi njye nabibonye mu makipe cyane cyane yo mu ntara y'Ifure, uri kubona ukuntu amakipe yaguze mu kwezi kwa mbere ayo mu ntara, aribo abakinnyi baguze bari kuyafasha kurusha amakipe hano i Kigali anakomeye. Uri kujya mu ikipe ya Muhazi ugasanga baguze umuntu witwa Shaka Trezor, niwe uri kubatsindira muri ino phase retour. Wajya muri Musanze afite uwita Musherenga, ari kubatsindira. Amakipe ni menshi yo mu ntara ajya agura abakinnyi muri phase retour, ugasanga rwose abakinnyi bari kugenda bamimina. Ariko hano i Kigali tuhinjire, za Rayon Sport zaraguze ariko abakinnyi babaye flop. Police FC yaraguze, yo yigure n'umwe gusa, ni nawe tugiye kuvugaho cyane, we turabuze n'izindi case. Ubundi ikibazo gihari ni ikihe kirimo gituma Byiringiro Lague atarimo akinira Polisi? Byiringiro Lague ni umukinnyi muri weekend mutabonye, Polisi yaratakaje ku ikipe ya Kiyovu Sport. Iyayibanjirije se? Bari bakina n'ikipe ya Bugesera niba ntibeshye, nabwo batsinze kimwe cyane Elijah, 1-0. Byiringiro Lague njye naribaje ku munsi w'ejo bundi kuri Eid Fitri nti kuki adahari, nta nubwo ari kuri benshi. Yari amaze iminsi akina ariko nabwo byo gukina ntatange umusaruro mu kibuga, ariko noneho nta nahari, ntari suspendu, ntiyavunitse. Naje kumenya amakuru y'uko ngo imyitozo ya nyuma ari nabwo umutoza Mashami Vincent afata abakinnyi 20 bajya muri hoteli gukora nyine Rokari. Rokari. Ubu ni ukuvuga ngo bafata ku myitozo ya nyuma, ntiyarahari. Yatanze impamvu ko arwaye. Arwaye iki? Umutwe. Akaba ariyo mpamvu ataje muri iyo myitozo ya nyuma. Buriya Polisi yari yahembye uko ihembera igihe iminsi yari yabanje. Hanyuma Ariko ibyo bikaba bitabaye bwa mbere. Si ubwa mbere, ndibuze kubihuza n'ibyo kuri match ya Polisi nako ya Bugesera. Icyabaye rero ni uko Nyuma ya Rutsiro bakinnye niye? Reba bicekingi. Mu gihe rero avuze ko arwaye umutwe, hari kuri social media, nicyo kintu gikunda buriya, warwara umutwe ukanywa ibinini bisanzwe ugakira. Ariko muri ibyo bihe mbere yaho na nyuma yaho bahise hari amafoto yagiye ahise ajya hanze Ku wa ari mu kabari. gatandatu mu ijoro, abantu bari ahantu bita mu Giporoso, hari ahantu hasakaje ibyatsi. Hafi ya gare, hakurya ya gare gatoya urahabona hano. Yego, munsi gato. Reka da, kandi Frame aherutseyo. Ntuze. Oluwombo. Oya, ariko kugira ngo inkuru yuzure nta kundi ntiyamo. Urahazi? Ndahazi. Ndahazi. Kuko ntabwo Ni imbere ya ni inkuru gare. Ntabwo turi kwamamaza. Gare ya Remera. Byiringiro Lague mu ijoro ryo kuwa gatandatu yahagaragaye ari kumwe n'umukobwa witwa Sherina Dor, ari kumwe n'umuhungu witwa Semuhungu. Harya buriya aho wavuga ko ari umukobwa, ariko ni umuhungu uko bigaragara. Ntabwo ari umumama, ni umukobwa kuko Ah, mukomeze, mukomeze. Urumva? Kandi yari yasibye imyitozo avuga ko arwaye umutwe. Arwaye umutwe, ngo yumve amerewe nabi. Ngo umutwe wa wundi w'igikatu. Ibyo byatumye Mashami Vincent atamwarinya muri liste y'abakinnyi bakoreshejwe ku mukino ikipe ya Police Football Club yakinnye kuri iki cyumweru, banatsinzwe n'ikipe ya Kiyovu Sport. Reka ngusubize inyuma rero. Polisi FC yakinnye na Bugesera, nibyo twavuga mu kanya gato, inayitsinda kimwe cya Ani Elijah. Ubundi ntabwo byajyaga bibaho ko Bugesera itsinda Ariko umukino ubwo na Polisi. utarasubira inyuma, aho hantu yahagaragaye akora iki? Icyo Ariko bita sunda paka wansi. Mu Kinyarwanda. Byina umanuka ugere hasi. No mu mafoto, hari amafoto yakwirakwiye. Iby'umutwe. Hari amafoto tutashyira kuri TV na YouTube kugira ngo wenda ntabwo twayabereka, ariko yagiye hanze, yaragaragaye. Oya, abantu Niwe bakoresha wayishyiriyeho. Abantu, oya, Snapchat Oya, ya Semuhungu. Semuhungu niwe wateretseho, yerekana uko situation imeze. Kuko urumva bahostinze. Kandi we Noneho nta Semuhungu uzi urwego yabigejejeho. Semuhungu we, Snapchat ye hari uburyo bayigira, icyo bita Snapchat Premium. Ntuza amavideo ye nta nubwo amara amasaha 24 gusa, ashobora kumaraho n'iminsi 2. Mu ijoro ryakeye byari bikiriho. We waba ari kwikorera akazi bisanzwe. Cyane, ni ukwamamaza. Ni ukwamamaza. Utubari niko kazi ibisanzwe. ke. Byiringiro Lague rero yagaragaye ari kumwe nabo, arimo anywa icyo kunywa cyo mu mukebe kugira ngo nawe abyumve ko twabibonye. Yari afite icyo kunywa cyo mu mukebe, agifatishije serviette. Ah, ibyo byo narabyumvise, ngo nibyo bye. Icyo bita canette, utucanette uratubona? Ndatubona Icyo rwose. kunywa yari arimo anywa, yari agifatishijeho serviette. Reka ngusubize inyuma rero. Gitangirwa na E. Ku munsi Ngaho nguko rero, bakunzi ba Waramutse Rwanda, murabyumva, umukinnyi bamwita Byiringiro Lague, umusore ukina mu ikipe ya Police FC ya hano mu Rwanda. Uyu ni umukinnyi byatangiye kuzamuka cyane. Ku munsi w'ejo hashize aya makuru ye nibwo yatangiye kugenda azamuka, makuru y'uko afite ubwambuzi budasanzwe. Uyu mukinnyi, sorry, Byiringiro Lague, umwe mu bakinnyi bavuye ku mugabane w'Uburayi habananiye, araza yanga no kuba yakwerekeza mu ikipe ya Rayon Sport, dore yuko yagiye agaragara mu bitangazamakuru agenda avuga yuko ikipe ya Rayon Sport atayerekezamo kubera yuko ubushobozi ifite cyangwa se n'ibyo Polisi imuha bitahura, ariyo mpamvu yahisemo kujya gukinira ikipe ya Police FC. Uyu mukinnyi Lague rero, murabyumva uburyo ki yagiye yambura abakinnyi bagiye batandukanye, haba Mutsinzi Ange ngo amufitiye amadeni, haba umusore Hakizimana Muhajiri, umwe mu bakinnyi bamaze igihe mu ikipe ya Polisi, dore yuko ubwo Lague yazaga hano mu Rwanda yaje ntabwo yigize ngo agure imodoka, dore ko abandi bakinnyi benshi iyo bahawe recrutement bwa mbere bahita bagura imodoka. Lague ngo yakoreshaga imodoka ya Muhajiri, ayikodesha 500,000 byose, ayikodesha 500,000 ku kwezi, dore yuko bivugwa yuko Muhajiri hari company afite yo gukodesha amamodoka yinvestinzemo, ariyo mpamvu Hakizimana Muhajiri yakoraga ibi bintu. Bivugwa yuko uyu mukinnyi Byiringiro Lague yamuhaye amafaranga y'amezi 2 ya mbere yonyine, byarangira bigahita bihagararira aho ngaho. Ngo afitemo ibindi birarane by'amezi 2 akurikira yose. Umukinnyi Hakizimana Muhajiri nta n'urupfumu yabona. Bivugwa yuko kandi arimo amadene mu bandi bakinnyi b'ikipe ya Police FC, harimo nk'uyu Mutsinzi Ange nk'uko nagendaga mbibabwira, n'abandi batagiye batangazwa. Si ibyo gusa, dore ko amaze iminsi yarashwanye n'umutoza Mashami Vincent, umwe mu bagabo batoza iyi kipe ya Polisi. Murabizi ko yatoje n'ikipe y'igihugu Amavubi. Uyu mukinnyi Byiringiro Lague udakomeje kugenda avugwaho ibintu byiza cyane, dore yuko ubwo biteguraga guhura n'ikipe ya Kiyovu Sport, match baheruka gutsindwamo, na match ikipe ya Polisi FC iheruka gukina, uyu mukinnyi yavuye bamukuye muri camp, dore yuko yari yasabye uruhushya avuga yuko ngo arwaye umutwe bikomeye cyane. Umwe mu bagabo bahostinga mu tubari bita Semuhungu Eric, wa mukobwa bita Semuhungu Eric, dore yuko atangaza yuko ari umukobwa atari umugabo, yagiye ubwo yapostingaga ku rubuga rwe rwa Snapchat, nk'uko mwakomeje kugenda mubyumva mubikurikirana, yaje gutangaho videwo iriho uno musore Byiringiro Lague ari kumwe ndetse n'inkumi, bari kumansura umuziki mu tubari hari i Kigali tutiriwe tuvuga, ari kunywa inzoga bita Exo, mu gihe abandi bari bari mu camp bitegura gukina n'ikipe ya Kiyovu Sport. Byiringiro Lague we yari yisohokeye n'inkumi, bagiye kumansura, barimo binywera n'inzoga mu tubari i Kigali. Abandi barimo bitegura match y'ikipe ya Kiyovu Sport. Murabyumva yuko rero Byiringiro Lague amakuru ari kugenda amuvugwaho muri ino minsi ntabwo ari meza, dore ko n'umunyamakuru Ngabo Robeni wa breakinze ino nkuru bwa mbere nawe batameranye neza, dore ko yari ari kuvuga yuko ari bujye kumurega muri RIB. Ni amakuru rero akomeje kugenda azamuka umunsi ku munsi atari meza kuri uyu mukinnyi Byiringiro Lague, umwe mu bakinnyi bakinira ikipe ya Polisi ndetse n'ikipe y'igihugu Amavubi. Ngayo nguko rero, bakunzi ba Waramutse Rwanda, ayo ni amakuru ari kugenda avugwa hanze y'ikibuga kuri uno mukinnyi Byiringiro Lague. Mwibutsa gukanda subscribe wowe utarayikora hano kuri Waramutse Rwanda, kugira ngo n'andi makuru ajye abasha kukugeraho ku gihe. Cawu cawu.